Ese wabaye iki? Ntabwo ndi kumva ikibazo ufite neza. Mbese ubundi kuki utabura gushaka no kunyumva ndeba? Tuvugane, tuvugane, tuvugane. Biriya bintu byo kuza wigize umusazi, wisaza ngo kugira ngo kwiyahura, kubera se barakemura ikihe kibazo? Mbese ubundi ikihe kibazo gituma Ahubwo se wiyahura? n'iki bitakemura? Ahubwo se kwiyahura ukemura iki? Nyine ndapfa usigare wishimye, sibyo ushaka se? Wigeze ubona nshaka kukwica nk'uko wabigerageje se? Hari imigambi wigeze ubona ncura yo kukwica nk'uko wabigerageje wowe? Okay, na n'isaha nturambabarira mu mutima wawe. Wirirwa umbeshya ngo ndakubabariye, ndakubabariye, nta kibazo dufitanye. Narakubabariye, ahubwo se uranshinze kukwica. Wari kubera iki se ubinyurira? Nuko ari wowe uri kubiza yo kubaza ikibazo ufite, ntushaka kumbwira, uri gushaka ngo nako sinzi ikibazo Sinshaka ufite. kukubwira, emuke, sinshaka kukubwira n'urukundo ubona ngo ukunda. Urwo rukundo rero nkunda ntabwo bishoboka, nawe ubwawe urabizi. Nyine reka nipfire. Urapfa se kugira ngo ujyane? Nyine ubundi kubera icyo ntabaye, kubera icyo utaretse ngo Nujya gupfa- nitwikire mu maso yawe impfe birangire. Nujya gupfa uzapfa uri kubanda, apana kuri njyewe, sibyo? Ntabwo nshaka kuzabona. Icyangombwa ni uko mpfa. Uravuze ngo icyangombwa ni uko ndi bupfe. Kamaze, njye ntabwo ndi nkawe, ntabwo ufite umutima w'umwifuriza umuntu wo gupfa. Mu mutima ntawo mfite pe, nta nubwo nagambanira umuntu. Ngenda atandukanye, ntabwo rukomeye nteye pe, ntabwo natuma upfa, wapi, even if waba warageze kunyica. Emuke, ibintu ni bibiri. Bibiri gute? Njyewe sinzi ikibazo ufite guhera uyu munsi, sinzi nyine Ngomba gukora ibishoboka byose nkakwereka urukundo ngukunda. Niba udashaka kurubona, nzapfira mu maso yawe. Basi ujye wicara uvuge ngo hari umuntu wankunze apfira mu maso yanjye. Kameze, inshuro wanshurije zose ntuzizi, gusa wumvaga umutima wanjye ukunda utageraho ngo ubishiremo. Erega hari ibintu ukora umuntu akagira urukundo rugashira. Ibyo wakoze byose ntubizi. Rero ubwo nagukoraga rwose ntabwo nkwanga, ko wagerageje kumfasha nubwo nyuma wenda byagenze kuriya, ariko sinkwanga pe. Ubwo nta n'impamvu Ntabwo yo waba ku rwego kuntabara rwawe. rero. Oya, umuntu wari wese namutabangiye. Kandi chill down, sibyo? Biriya bintu ntuzongere kubikora, ni ubujiji buriya. Gusa ubu ndamutse nkwanga bwo kwiyahura, urumva waba unkunda? Ahubwo ndamutse niri umwanzi wawe ukiyahura nawe nkunejeje. Rero ntuzakore ikosa nk'iryo ngiryo ngo wiyahura kubera umuntu. Wiyahura umuntu agasigara ariho ameze neza. Gusa ntuzarikore. Niyo waba uzi ko kwanga, ntuziyahure, waba umushimishije. Niyo yaba agukunda, nta kintu na kimwe waba ukoze, igihe kiragera bikarangira. Si iki kibazo rero gihari. Ese nkore iki ubundi? Emuke, ngaho nawe mbwira ikintu cyo gukora. Ubundi nyine uragira ngo nkore iki? Ahubwo se urashaka gukora iki? Wajya ukaba ubuzima bwawe, nta ko ndiho ubwanjye. Ntabwo ushobora Ikibazo. kuba mu buzima utarimo. Kubera icyo utari kunyumva, kubera icyo utampa amahirwe, kubera icyo nyine utanyumva ngo unyumve. Kamara, uribyibuka igihe nkuterera ivi? Kuki iteka wibuka ibibi bundi? Ah, ni byiza, ndabyibuka, waramfashije. Wakagendeye kuri ibyo byiza umpa imbabazi basi. Kubera iki iteka uhora wibuka ibintu bibi? Ni byiza, ndabyibuka Kamara, kuko nta muntu utagira uruhande rubi, nta muntu utagira amakosa, nta muntu uri perfect keretse uri Imana cyangwa se ukoze mu ishusho ya marayika. Nta muntu uri perfect. Rero ntabwo nibuka ibibi gusa. Muka, byose uri Ni byiza, kubikora ndabyibuka. byose. Ariko ibyo ngibyo kuba mbyibuka ntabwo bikora ko urukundo rwashizemo, sibyo? So rero genda ubeho neza mu buzima bwawe kandi ugire umutima ukomeye nkuko usanzwe ufite n'ubundi, ndabizi nkuko usanzwe ufite. Genda ubeho mu buzima bwawe. Ngira ugire umutima umutima ukomeye. ukomeye, nanjye nsigaye mu bwanjye. Gira umutima ukomeye mu buzima utarimo. Gira umutima ukomeye udahari. Gira umutima ukomeye nakubona. Gira umutima ukomeye nakumva. Gira umutima ukomeye utampamagara. Umutima ukomeye ni ibuye, ni ferabeto, ni iki? Umutima ukomeye ushaka kumbwira ni iki? Kamara, Umutima ukomeye ni uko waba uhari. Amazu ufite umukunzi na jibu. Gira urugendo rwiza kandi nizere ko witeho.